twaryamanye mbere yuko nza hano nje kukubwira iki. Shamana we, kugira umubyeyi agahora guteza ibibazo, ibibazo bimwe bikavamo ibindi biza hejuru y'umubyeyi nkuriya. Arashaka kuzaza ushimutagaje. Ni izina rya Yesu. Umva se kandi uretse se. Kandi ngo umuntu uzabyitambikamo ntabwo bizamugwa amahoro. Aye n'ubundi sogokuru yambwiye ko akeneye umukozi uzajya kumumesera imwe kuzima hari. Itonde. Urumva kandi wujuje ibisondoma yawe. Urumva? Ntuzanyimishe njye nako kanja kanja. Itonde, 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 itonde. Wowe ndaguheje, ugiye, ugiye. Genda, genda, genda. Bose, ni ukuri ibyo bintu byitewe. Yahita kuraho. Chovane, ndameshano wa nuriwe. Bose ninde wazamemba ariko se nje urabona tamvure ko muri gushwana muri gupfiki hano eh nacyo yarasotse arirana nimo baje cyo abashye eh duro waje maje Jewo we mbega ikiremwa mbega ikiremwa. Sorry hari umuntu ngonze gatoya ndagundunja kugwamagara mukanya. Uzika ngonze nkagira ngo nikamye ngonze. Eh. Sorry ntago nabishaka ndangariye kuri telefone nyihangane. Ahubwo ninjye wakabwiye sorry koko sinzi ibyo nari narangariye mu ariko mumbabarire marayika wawe. Ngiwe ni iki zina ryanjye? Njewe se. Cye buriya hari ukuntu nerekwa bitewe n'uburyo uteye n'imyitwarire yawe. Ngahita neza neza amenya izina ryawe. Nta ndumva. Ufite impano yo kurema. Sha nyine impano ndayifite. Ntoye se ahubwo wanyemerera nkakwisabira ka. Hagati rero. Nyine hari akaba nagira ngo nkwisabire kaga serivisi. Ashaka kukwisabira akantu nk'inshuti dore ko nubwo ari ubwo bwa mbere duhuye buriya ngo inshuti uyikura ku nzira ndabizi cyane eh nta kibazo ko kuba fansaba amafaranga amafaranga se humura ngiye akantu ngiye kugusaba ntago ari akagusaba amafaranga eh nakwishyura ahubwo nakaguha amafaranga eh ibyo ngibyo nta kibazo mbwira Sarisa Sarisa Ndakwemye ntukajya unyamaguza gutyo sindi umugore w'inkoko. Sorry. Nuri kumbwira gutyo? Aho mana. Ega nashaka kuca bugufi. Unandamye nako. Ibyo byose nabimenye byose. Ndabyewe Sarisa. Muramye. Umvura umugore w'umukobwa. Niba uba wubuze icyo uvuga. Nuzi umushiha uba ufite wajya umbwira nkaguteza akadogo akakugusha neza. Kandi nsigaye mbona waratswemo da. Uzi ko mama ugiye kumfatira abahungu ku ngufu? Ndavuga bamuzi. Umva. Njewe ntabwo ntabwo nyene rwa musigarizwa ngo nikado. Ngumana. Ndeyo. Reka mubwire rero. Kubera uguhaga n'umurengo ufite. Guhera uyu munsi. Mvire mu rugo wa. Kazarusenya. Njewe uranyirukanye wa Sarisa? Umva rero kubwire. Hongera kanu. Namaze kumenya yuko wowe na papa wawe mwishe umugore wari warinjiriye so hashira iminsi ukica na sumuraze ngaho ngira unyiruka neza rero batanga muhamye none se arugarabize ntunzimuze ariko mana uzi ikintu kiri kuntungura none se ya makaro wari ufite agiye uzi ko umeze nka bari iguyemo mazi kandi se ko gasoko wari ufite ko wavuga nk'inkotsi akagiye ya komeza nyiruka
nyine urareba banyemerera muri weekend tukazajyana gusura sister wanjye ko nashakaga nyine kukujyana nkakujyana nka sheri wanjye urabona noneho tugezeyo nka gupresenta nka sheri wanjye nahabwiye ko nkora muri ministeri y'ubuzima bahita bemera kandi ndabona byanangirira inyungu nyinshi kuba harimo agafaranga agafaranga se cyane ho muri ayo ni diri zaguha amafaranga agukorera diyone amafaranga ariko buriya nagwa nk'ibihumbi mirongo itatu byonyine ibihumbi mirongo itatu se ku minota mike tuzamarayo si ibyo nta kibazo tugende ubwo tubivamo ubundi tuzabikora tutazasibira n'umuryango nje bita ngufata foto nzayikwereka nje nk'agasivenire kuri wowe cyane noneho nimba ugiye gufata ifoto reka nifotoze nk'abandi bana batoza okay go ahead ubu ni ndashaka ku maintaininga iyo taye yawe ntabwo nshaka kuzanjye sheri hano uzi kwiga kwe ifoto zinze nyine ihohoterwa rishingiye ku gahinda ariko sheri niba cyo kubwira ngo utaribe sheri utaribe sheri ushatse kuvuga ngira niba utarabyo ushatse kuvuga ko ufite memade ya raporo ikintu kururambabaje kandi nimara zora police kandi bije gute ndari byumvishe mvuga byo se nibiki kandi singiye avuze ngo tubwenge nk'ubwo kukarizo zibagiye oh I'm very and very sorry sibyo ni zari brage zari brage siri nyine ndagakubwira ko saza wanjye muri weekend oh asaza ejo muri weekend weekend yarambwiye ngo azaza kugusura kandi azaza ari kumwe na fiance numva zaje kukwereka ubukazana ya ni byiza cyane kuko ari natwe umutaka afite aruzi tubone tunaganira byinshi bo ahubwo se sheri amakuru ya muzeta ba data bukwe sheri sheri Shanwe sha no no ndore Wari yemeye nguransi nduransi Aho kad Ino buri turusharume Oyo munsi no wabanze Yego ko nawo dafite firiti no no sha mu ngofero Oye zabaje Ye firiti Banza nana yikuramo bibone Ngo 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 gira aho yakora kora
I'm going to go to the hospital. No what peri? Na semany. Ko farja aruri chimuga. Na godi chimuga man. Do. Ayende. Ayi kana kandi. Jo sinabikora ngo nyereka ko kandi na ariko nanye mfite indi na. Iyo ni na taryambe. Ya kabi. Yani biraje mwere. Oya, kora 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 ndee. Ayibo. Ye. Ye. Sa no wende bajya babivuga kuri joke. Hell! Okay. You should have shut up. So, I'm not tabby. You have to be sure I spotted. Anyway, if you have to be a good one, you can't get a good one. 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 Muze! What is she? Ese kuda shaka kunde amaso kado. Muryame hasi. Muryame hasi. Sima mujya no ngundu no kuryama murata bicyasira. Ahubwo ndabihe. Mushinga makuruhesho. Kugeza igemwe mu mvugi wa wije makajya kuyakura. Mugize vuba. Ya hano wa harya. Ahubwo birahindutse ni mumanika mago. Kugeza igiye muri mwembe havuye mu mwe akemera ko agiye kuyafata. Ako mabuja uri kuduha water. Ako mabuja uriya se wabona ari manyo wabayibye akajya kwishyura amafaranga bosi yamwambuye ese muri ko ufite ubugambo bwinshi ayo ari aha jaura mwishi Hello, Sherry, mon amour. You're okay, Sherry. Sa, ni rive neza vraiment. Oh. Ko atinze? Sherry, ahantu twagiye gusenga. Ubwa mbere nari magize. Ateye ubwoba hari tambu na nzu na kibake. Ubwoba nushaka kubyumva. Okay.
None se Sheri huko uri murakora iki? Ah Sheri so bize ko nakugize. Yawan, ubu ngundi kufita. Unyitaho pese kandi. Ate Sheri. Kagira inkuru. Ngo wagiye kunsengera ngo kugira ngo ngabanye umujinya ngo kubera ukuntu narakariye data kuko kubera amafuti yakoze. Yawara Sheri Imana yako. Alo? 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 Alo?